isi ntabwo isi ifite igihe kiri imbere kiraho uko umwaka utaha ni n'umwaka w'abadayimoni guhura bagakora evaluation icyo bamaze kugeraho nicyo na program dufitiye imbere ubwo rero nta gihe dufite ntabwo nahura ngo ni imyaka ingahe nabo uyu mwaka mu kwezi kwa karindwi ubushyuhe buzabaho nta wizebaho kuva isi yaremwa yego ndetse baratugira inama yo kuzatugira n'amazi amazi yo tunywa MTN7 ububiko bw'ubumenyi bwifuzwa kandi bwizewe siganuza abenge mu bumenyi n'ikoranabuhanga siganuza abenge mu muco n'imibereho myiza siganuza abenge mu bukristo n'ivugabutumwa siganuza abenge mu ishoramari n'iterambere siganuza abenge mu mubano n'imibanire ni mu kiganiro siganuza abenge. Kongeye kubaha ikaze ahangaha ni kuri MGN7 mu kiganiro siganuza abenge. Pastor turabashimiye kandi ko mwongeye kutuzirikana mukagaruka ahangaha kuri MGN7. Murakoze Imana bahungisha nanjye nishimye ko turi kumwe abaririgiye ko abakurikira MGN7 bizabaha cyangwa bizabashoboza kugira byinshi bamenya ari byo bagira umumaro. Murakoze. Yego muramuzi mumaze kumumenyera ni Pasiteri Peter Musisi no mushakashatsi ubushize mu kiganiro cy'umubano n'imibanire twaganiriye byinshi cyane kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku bumenyi n'ikoranabuhanga muri kumwe nanjye Lucky Cyprien aha ni kuri MGN7 nk'ibisanzwe. Pasiteri munyemerere ngira icyo nabaza nirihe tandukaniro mubona riri hagati y'ubumenyi ubundi n'ikoranabuhanga ubwabyo ni irihe tandukaniro riri hagati yabyo kuko iyo hari ikoranabuhanga abantu babyitiranya no kuba ari ubumenyi kubera uburyo bikozwemo cyangwa kuko byitwa ikoranabuhanga ubundi hari itandukaniro ryaba riri hagati y'ibyo bintu bibiri. Ubumenyi ni ubumenyi buri mu bwonko bw'umuntu. Yego. Ikoranabuhanga no bufindo bwa siyansi. Yego. Bukorwa umuntu atazi kandi ibyo bintu umuntu agahora ashobora kuba yanabikora akabukoresha ariko bitari muri we ari akoresha gadgets mashini zabugenewe kugira ngo ikintu gikorwe ariko ubwenge ni ibintu biba biri mu muntu mu myumvire y'umuntu. Yego. Hari ubwenge bushingiye bwita wisdom by'umuntu abona kubwo kumurikira no guhishurwa n'Imana. Hari n'ibyo twita wisdom by nature kubura umuntu ufite ubwenge. Hari n'ubumenyi noneho rero kuko wize mu ishuri cyangwa wagiye ubana n'abantu environment iragushapinga ugira ubumenyi ugira. Yego. Pasiteri mutumye ngira amatsiko sinzi niba mubizi neza cyangwa se bivugwa ari ukuri nkamwe nk'abashakashatsi byagiye bivugwa cyane mu turere dutandukanye two mu Rwanda rwo hambere yuko hari abantu bajya bakoresha imyuka mibi bakagendera ku byo bajyaga bita ngo ni udutaro ngo bakaguruka mu kirere. Muvuze ubufindo mu nyibutsa icyo kintu hari aho byaba bihuriye n'ikoranabuhanga? No, ntabwo bihuriye n'ikoranabuhanga. Yego. Ariko bifitanye relationship. Yego gute? Ni ukuvuga ngo ikoranabuhanga ubwaryo tekinoloji turuka ku badayimoni rya koranabuhanga turuka ku badayimoni. Pasiteri gute? Ni ukuvuga ngo abadayimoni bamaze kwivanga n'inyoko muntu ubwenge bwabo bazana barabukoresha ariko ntibakabukoresha bihisha inyuma ya siyansi. Ariko inyuma hari ubufindo na occultism bagakora ikintu kikaba cyangwa ukareba uburyo bagikozemo kikakugira. Noneho iyo ugiye kuri biriya bintu by'ubufindo twavugaga byo n'imbaraga zitagaragara. Yego. Zitagaragara kandi zidafite scientific explanation zafite ukuntu wabisobanura. Yego. Ibyo rero izo ngizo nazo n'iz'abadayimoni ariko zo ku rwego rwo hejuru. Nibyo. Ariko kugira ngo umuntu abantu bose babe involved bakoreshwe bakurikira ubwenge tekinoloji y'abadayimoni n'abadayimoni baramanuka bakajya ku rwego rw'umuntu bakamukorera ibintu bamwereka uko bikorwa bifashishije uburyo bashyizeho
bikagaragara yuko ari siyansi ariko behind that scientific veil nyuma hari imbaraga z'umwijima. Ese ubundi pasiteri nkamwe muzi ikoranabuhanga ibyo bintu koko mubyemera nk'ibibaho? Imyuka y'abadayimoni ishobora gukora ku rwego yagurutse umuntu mu kirere? Well, nibyo nakubwiraga scientifically ntabwo byumvikana. Yego. Ariko mu buryo busanzwe imbaraga za gikonikoni birashoboka. Kuba yaguruka. Nibyo. Kubera ko tutari twayibona rero tubyumva natwe tuzi uko bikorwa ariko ntabwo twabihakana. Yego. Birashoboka kuba byabo. Yego. Pasiteri munyemerere mbere yuko yenda twinjira mu ikoranabuhanga byimbitse munyemerere mbaze iki kibazo. Ni irihe banga abakoroni bari bafite mu gihe batuzaniraga amadini? Ahari izi ntambara turimo turabona hirya no hino zishingiye ku madini ntizaba ari ingaruka y'imitegurire ya bimwe mwita imikorere ya Satani mu gusenya isi? Ahari byaba bifite ahantu bihuriye n'iyo mikorere ya Satani? Nirihe banga ryihishe inyuma y'iyaduka ry'amadini byazanwe n'abakoroni nk'uko tubisoma mu bitabo? That one is a very tough question. Cyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko icyo nakubwira muri rusange, amadini n'ubukoroni n'ibiki byose ni fenomena Satani yashyizeho nyuma. Ubundi ukurikije kugambirira kw'Imana, Yesu yaje ataje kuba umutware, yaje guhamagara abe. Yego. Kugira ngo nabahamagara bamuhindukirire ababera umwami kandi umwami w'imitima yabo. Yego. Hanyuma kandi abategurira ubwami azabataramo azabajyana kubatuzamo. Yego. Ariko igihe cyarageze Satani ashatse dukurikije gahunda y'ikinyejana cya 18 yo gushaka gukoroneza isi no kwishyira mu bwami bwa Satani. Nta bintu Satani atakoresheje. Iyobokamana yari igiyemo. Yego. Urugero nyuma y'icyo bise ujya wumva mateka icyo bita Berlin Conference. Yego. Hari icyo bita ngo ni Scramble for Africa. Scramble for Africa led to the partition of Africa. Yego. So Scramble n'abantu kurwanira uburyo bagabagaba. Yego. So Africa rero baje kwigabana. Mu buryo bwo kwikoroniza rero hari ikintu bazanye. Ikintu bazanye cyashyizwe imbere harimo iyobokamana. Nibyo. Iyobokamana ubwabo bari barahinduye umuco wabo. Ritabahinduye ahubwo ryo barihinduye bakarihindura igikoresho cyabo. Iyo ni story ndende. Ikinyejana cya 4. Abaroma bigaruriye ubukristo ariko babwigarura mu nyungu zabo. Yego. Niyo trade nabwo bigikomeza. Nibyo. Baje muri Afrika rero one of the weapons they had bari ukwigisha abantu amagambo y'Imana. Bafite abantu special, abantu bari special, abantu bateguwe. Yego. They were specialists. Bari impuguke muri uwo mwuga. Wo gukoresha ryayobokamana kugira ngo bigarure imitima y'abantu. Yego. Kugira ngo ugize gusoma urwandiko rwanditswe n'umwami w'Ababiligi Leopold wa II. Yavuze yuko yahamagaye abamisiyoneri babo akabatuma mujye muri Afrika, mujye mubabwira yuko ko umuntu ari umukene abahirwa, kubajya babumvira batabajije. Yego. Kujya babakurikira niko byagenze. Uko kwikira buhumyi wareba umuntu wambaye ibintu byera n'ibyanwa n'iki n'imisaraba ukavuga utuye n'Imana. Really was the devil. Ari Satani. Noneho abo bantu baraza baradukoloniza. Resistance yacu ntiyashobotse kuko twabakiraga nk'abantu b'Imana. Ariko behind that barafite undi muhango n'ikindi bakora. Yego. Niyo mpamvu rero hano mu Rwanda ibyago twagize mu myaka 100 ishize byaturutse kuri bo. Nibyo. Yes. Pastor. Myaka 100 irashize. Yego. Haje mu bwicanyi n'inzangano n'abantu kwangana no kwicana no kurimburana kwiza no kuri za genocide yakorewe Abatutsi. Ibyo tuzi yuko bifite inkomoko muri abo bantu. Kandi nabwo ibyo se tubona n'ibi ntambara ziriho ubu ngubu none urabe ko ntacyo ese bo nk'iyobokamana ry'ubukristo batuzaniye n'abaraza nkuko bajya bavuga ngo bazanye umucyo muri Afrika. Uyu ni wo mucyo abantu kwicana bakamarana bakaya naho abantu baryana kandi babantu bakiraho ngo sirwa kidukontorora kandi tukibabura nk'abantu b'Imana.
ni uburyo buhanitse cyane. Pasiteri, ndimo ndibaza usibye no kuba abantu barimo baricana n'ibindi bibazo tugenda tubona bishobora kuba byagaragaza yuko ahari amadini nta musaruro munini cyane urimo uratanga, arimo aratanga ku mpinduka z'abantu n'imibanire yabo. Ahari ubundi pasiteri, tugarutse ku bumana, ni iki gituma abantu badahuza kandi basenga Imana imwe? Niba basenga Imana imwe, bemera Imana imwe, kuki iyo mana batayemera ngo bahurize kwizera kwabo hamwe? Nuko badahuje kwizera. N'aba bandi ubwo bari mu idini imwe ntabwo bizera kimwe. Kandi basenga Imana imwe pasiteri. Ntabwo biri Imana, ntabwo ari Imana basenga. Uwiteka Imana kumusenga uba waramumenye, ntabwo wasenga icyo utazi. Yego. Kandi kitumenyesha Imana y'ukuri ni Kristo. Ni Kristo. Ntabwo rero washobora gusenga icyo utazi. Barasenga gusa, basenga gusa iyo mivugire ngo Imana. N'abana basobe ureba nabo ngabo ureba bari aha ngaha tuzana amahirwe twandi nabo twasanze hano. Aho twicaye aha barahari. Yego. Ariko they don't know the God they are serving. Ntabwo Imana bayizi. None pasiteri, ni ubuhe buryo bwiza umuntu yakoreramo Imana kugira ngo icyambere nuko umuntu yumva ubutumwa bwiza? Yego. Nyabwo bw'Imana. Kuko niko birivuga ngo bamwambaza, bamwizera bate bataramwumva. Ko twakwizera dute Yesu tugeze twumva? Nose ngo bamwumva bate batamubwiwe? Ngo babwirwa nande nta watumwe? Yego. So rero umuntu agomba gutumwa n'Imana, ikaba ari imutuma. Nkuko intumwa abahanuzi bajyaga batumwa n'Imana bakaza bakavuga ijambo ryayo, bakarivugira mu matwi y'Abayisirayeli. Natwe rero intumwa z'umwami wacu zigomba kuba zihari, zigatumwa. Yego. Bagatumwa n'Imana. Pana abangaba intumwa z'iki gihe ba apotre n'iki bagenda barwanira iyo myanya, ahubwo bagatumwa n'Imana ku Mwuka Wera, akaza ababajwe no kubwira abantu ijambo rya Kristo. Yego. Bakumva ijambo ry'ukuri bagahindukira. No bahindukira, bakaba badahindukiriye idini cyangwa uburiganya bw'umuntu. Yego. Ahubwo bakaba bahindukiriye idini ry'ukuri, kuko idini bivuze inzira. Niwe Kristo kuri inzira n'ukuri n'ubugingo. Yego. None pasiteri, tugarutse yenda ku kijyanye n'iterambere ndetse n'ikoranabuhanga, turimo turabona cyane isi iragenda ihindagurika. Harimo haraza ibintu byifashishwa mu gutuma ubuzima burushaho koroha. Yenda turebye nko ku marobo, ibi bintu bakora bikora ibyo umuntu yagakoze. Turimo turumva yuko hari ibivejuru, niba bibaho simbizi, yenda nkawe umushakashatsi bifiteho amakuru. Ibintu by'ibivejuru, amarobo, imashini zitandukanye zikora ibyo umuntu yagakoze ngo ni mu buryo bwo koroshya imibereho. Ahari ibi ngibi nta hantu byaba bihuriye n'ubuyobe Satani arimo arakoresha mu kugira ngo yigarurire isi cyane. Aho ngo subije ikibazo cyawe ni ukubwira ngo nibyo. Nuvuga ngo biriya bintu, for example, kigaragaza ko tekinoloji ari umushinga wa Satani. Yego. Niba bageraho bakubwira ati turakora amarobo azaba abagore b'abagabo, umuntu akashaka umugore ari robo. Yego. Bagashaka igitsina bakagikora, gikorera ku mashanyarazi, uwo mwanya bakagikora bakagiha umugore kugira ngo kimumari ipfa rya sex cyangwa ry'ubusambanyi. Yego. Iyo tekinoloji bimaze iki? Ni ikigambiriye. Gambiriye kutesha umuntu umurongo. Aho ni kuri urwo rwego. Ariko nta marobo agenda gukora, noneho n'imirimo y'umuntu yakabaye akora. Amarobo akoreshe muri industry, manufacturing. Ibintu aho kugira ngo bakoreshe imashini bazakoresha computer kureba ibintu. Yego. Ibyo bintu byo bikora akazi, abantu babura akazi. Abantu batangire kwiyahuza ibiyobyabwenge kuko ntacyo bazaba bamaze. Kandi program ihari ni ukubica. Atari ukubica kugira ngo isi igire amahoro, ari ukubica mu kwa gusoza ibyo Satani ashaka, kuzana amage mu isi. Yesu yaravuze ngo muri iyo minsi amahanga hasi azababara, kandi hejuru hazaba ibimenyetso bikomeye cyane ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, ariko hasi amahanga azababara. Ibi nibyo turimo rero, nibyo turimo. That's the work of the devil. Satani akora ibintu bimeze bityo. Kandi tukabyitera mbere. Niyo mpamvu rero za leta z'isi zibwira abantu ngo turimo turavuduka, turiruka mu iterambere. Turajya hese? Aho tujya ni hehe? Aho tuzagira tukaruhuka ni hehe? Ntabwo yakora ko ntahazi. Ucyo ashinzwe nuko ni nk'umushoferi utware, irukankana abantu batware ahantu nawe utazi yujya. Ariko kwirukankana utazi iyo batwara.
abo bantu baragenda baratera imbere ariko barajya kuko uko tugenda tugenda niko dusanga cyarengize ibibazo bituma twibaza ibyo turimo bikasaba ko twicara tukigishwa ibyo tugomba gukora kugira ngo dukomeze dutere imbere. Yego. Indwara zikaza abantu bakarushaho gupfa, abantu bakarushaho none ugasanga byinjiye no mu biribwa no mu byo tunywa n'imiti dukoresha n'ibyo twiga n'ibyo tugendamo byose ari bigamije kutwica. None iterambere ryaba ari irihe? Amajyambere aho tujya ni hehe? Amajyambere tubwirwa tujyana hehe? Ikibazo gikomeye. Pasiteri, dushingiye kuri Bibiliya cyane nk'abayizera, harimo umurongo uvuga ko igihe Satani yamanurwaga mu isi ngo humvikanye ijwi rivuga ngo wasi wugushije ishyano, kandi bavuga yuko umwami w'isi akumanukiye. None niba isi ari iya Satani, ni kubera iki humvikana imvugo ngo Satani ngo amayeri yo kwigarurira isi, kandi n'ubundi bivugwa yuko isi ari iye? Abadukurikiye kugira ngo basobanukirwe iki kintu, ni gute mwahuza ibyo bintu? No, impamvu abantu batabyumva, uwo murongo uvuze tusanga mu Byahishuwe 12 umurongo wa 14. Ariko biza no guhera ku murongo wa 7 bivuga yuko Satani umurimo we ari ukuyobya abari mu isi, kandi yirukanwe mu ijuru aza ku isi. Intambara mu ijuru uko bamurwanje kumwirukana ni Imana yabikoze. Natwe ahangaha Imana icyo yatukoze mu isi dore icyo Imana ikora kuri twebwe, yaje kuduhamagara ngo dukureyo binyuze muri Kristo. Tuvana ahangaha uko hamaze kononekara dutwara aho yaduteguriye mu isi nshya n'ijuru rishya. Yego. Ibyo niko Bibiliya twigisha. Binyuze mu kumva ijwi ry'umukiza, sho y'Imana itaboneka waje mu isi kuduhamagara. Kandi ntagatanga n'ikintu gikomeye, agatanga ikiru gituma tubabarwa ibyaha. Bya bindi twandurijwe mu ngobyi ya Edeni, kugira ngo nto tubeho turi abantu bashya bazajya muri Edeni nshya y'Imana yaduteguriye. Yego. Ibyo rero nibyo tugomba gutekereza. Ruva bari mu gihe Satani akora ibyo, ikibazo cyawe ravuga ngo ese ku isi Satani yigaruriye isi akaba ari mu isi, ubwo twabihuza dute? Yes, Imana ntabwo ishaka gufata isi ngo yifukure mu maboko ya Satani, kuko Satani n'isi byose byaciriweho iteka. Ahubwo Imana icyo ishaka ni kutuvanayo ikadushyira ahabugenewe hacu tuzaba aho gukiranuka kuri. Yego. Uzasanga abantu bakubwira ngo Imana kuki ishaka ngo yabihagaritse ibintu ikabihagarika, kandi Satani ari mu mitima yacu. Erega ntabwo ushobora gutwara, none se nadukuramo wenda agahagarika Satani, twe kamere yacu ikaba ari mbi. Yego. Kuko twebwe ntabwo dukora ibyaha kubera ko Satani ari kumwe natwe. Dukora ibyacu, twe dukora ibyaha ku bwa kamere yacu. Yego, iri muri twe. Twebwe turi abasatanike. Yego. So niwica Satani natwe uzatwica. Muri make umuntu avuka afite ya kamere. Avuka afite ubusatani muri we. Yego. Muri make umuntu ni Satani. Ariko Pasiteri, hari n'abemera yuko umuntu avuka ari muzima ahubwo agahindurwa n'isi. Ibyo ni ibinyoma. Kuko umuntu akivuka niko biri tubwira. Yego. Yatangiye kuba umunyabicumuro. Abyonka muri nyina. Yego. Akakura ari uko ameze. Aza asara se na nyina bamubyaye. Aza ari mubi. Ni ukuvuga rero uwo muntu akeneye gucungurwa. Yego. Ni ukuvuga ngo uwo muntu ni mubi, kuko iyo asohoza ibibi abikora kubera nature uko ateye. Yego. Ibyo biro byo akora kugira ngo abikire. Nibyo. Kandi kugira ngo abirokoke. Niyumvire icyo Imana yavuze. Yohereje umukiza mu isi. Yo twumve ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ubuntu n'ukuri byazanywe na Yesu Kristo. Ubuntu n'imbaraga y'Imana iyo twakiriye Kristo itura muri twe, ikatubera umwungeri kandi ikatubera umucyo, kugira ngo turebe ibyo tugenderamo ko ari bibi, kandi tugire n'ubwoba bwaho tujya, kuko ibyo dukora bizatuzanira kurimbuka. Yego. Naho ubundi ntibazakubeshye ngo unashobora guhitamo. No, wisanga nawe ubwawe uri slave. Yego. Usanga urakora n'ikintu udashaka. Why? Because you are in bondage. Yego. Uri mu bubata. Ariko rero muri Kristo Yesu tukanesha. Yaduhabwa imbaraga buri munsi gutsinda. Yego, muri Kristo Yesu aravuze ngo turanesha tugahabwa imbaraga zo gutsinda. Reka niba hari udukurikiye abyumve neza yuko umuntu avukana kamere ahubwo akabigiramo uruhare kuba yahinduka. Yabigiramo uruhare kuba yahinduka. Yego. Binyuze nanone mu guhindurwa n'umukiza kuko amwizeye. Nibyo. Impamvu tuvuga ngo ndakira Kristo muri jewe muti iyo mvugo ujya ngo jye uyumva. No kugira ngo naza uri uhindura ibiri muri jye
ampe kamere nshya y'Imana. Yego. Naho ubundi kugiye kuvuga ngo ndagiye gukora ibyiza ntabwo washobora kubikora kuko already you are a slave of sin. Yego. Pasiteri, mu bibazo bihangayikishije isi muri iyi minsi cyane harimo byinshi, ariko muri byo harimo ibibazo bitatu. Harimo ikibazo cy'ubukene, ikibazo cy'ihindagurika ry'ikirere n'ikibazo cy'intambara. Ibi ni ibibazo bikomeye. Ngira ngo mu minsi ishize nakomeje kureba nkora ubushakashatsi nsanga iyi ni n'imishinga ibasha guterwa inkunga mu gihe waba ugize ubushake bwo kugaragaza yuko hari uruhare watanga kuri ibyo bintu bitatu. Yenda by'umwihariko tugarutse ku ihindagurika ry'ikirere, hari ikibazo cy'ubushyuhe bukabije bwagiye bugaragara mu bihugu bitandukanye. Turebye nka za Brazil, tukareba nka za Australia, umuriro uraba mwinshi ukazamuka isi ikaruka umuriro. Tugaruke no muri Afurika yaciye mu bihugu byo hafi nka Sudani na za Uganda, mu myaka 10 ishize nk'Ibugande uko hari hameze siko hakimeze ubu ngubu. Pasiteri, iri hindagurika ry'ikirere, ubumenyi siyansi ivuga yuko biterwa cyane n'imirimo ya muntu, ya mwene muntu yangiriza ikirere ikabisenya. Ni gute mu bihuza cyane n'amayeri ya Satani mu kurimbura isi, kandi twumva yuko twebwe ari twe tubigiramo uruhare mu kwica ikirere? No, Satani umurimo we mu kubeshya n'abamukorera n'abanyabinyoma. Yego. Ntabwo inganda nk'uko babivuga icyo bita ngo ni green gas house emissions. Yego. Ntabwo ari byo biriya biva mu ntuza, ntabwo ari byo bigenda ngo bihindure ikirere. Bimeze bityo Abashinwa n'Abanyamerika n'abandi bantu b'Uburayi burengerazuba inganda zino hakaba hari ikibazo. Ikibazo kiri muri Afurika. Why? That's the question you should ask yourself. Kubera ko dukoresha amashyamba cyane tukayaca. No, twe dufite amashyamba menshi cyane. Twakabaye dufite fresh air. Twakabaye nta bushyuhe bwakabaye cyo dukorera kibi. Byakabaye biri hariya kandi usanga nko mu Bushinwa hariho igihe haba igihu cy'imyuka biva mu nganda. Yego. Ariko abo ntacyo baba. Imyuka igenda igafata ku cyeri kaza bwakwira ikaza gutumika igenda ivura ikagwa nta kibazo. Ariko twebwe secondary biriya mu ngara ni carbon dioxide. Kandi plants all over the world bazikeneye carbon dioxide. Ni ibyo kurya bya carbon dioxide, ni ibyo kurya by'ibimera. Yego. Kandi niva mu nganda nta kibazo bakaye bafite. So rero twebwe we are just told lies. Ikinyoma ukuri nuko hari gahunda ya campaign. Yego. Yatangiranye no gukurura umuriro w'izuba. Yego. Kugira ngo bawutwikishe isi. Bakoresheje amashanyarazi yo bita ionosphere. Ionosphere niyo bakoresha to heat the world. Wa muriro w'izuba bawukoresha mu kuzana ibishashi, radiation. Umuriro ukaza ukaba mwisi mbese bakawukurura kugira ngo twice abantu, uzane n'indwara nyinshi na bino za kansa n'iki byose unyuze mu gupfumura uruhu. Ubu ngo bari batubwiye tugera n'amazi menshi cyane muri uyu mwaka mu kwezi kwa 7 tugomba kuba dufite amazi yo kunywa menshi aho ugiye hose, uko hagiye kuva izuba ryinshi bizatuma abantu bagira dehydration, gushiramo amazi mu mubiri kubera excessive heat. Urumva ibyo bintu umuntu akubwira ngo ni environment bitera ngo nimutera ibiti nimo kujugunya amashashi. Ibyo bintu Pasiteri, ibyo bizagera no mu Rwanda cyangwa byabwiwe bamwe? Oya, mu Rwanda niho bibarizwa. Yego. Bizagera ku isi yose. Ariko cyane cyane mu bihugu biri lower muri altitudes. Yego. Ibihugu nka biri hasi nko kureba ibihugu biri nko mu butayu, ibihugu biri nka muri hafi kuri coast nka za Mombasa na hehe. Ahantu hari hasi. Biro icyo bita ngo ni above sea level. Yego. Feet metero nke ngufi ya kuva ku. Yego. Ku rwego ku rugero rw'inyanja. Pasiteri, ko Satani icyo yashaka ku bantu ari ubugingo cyane kugira ngo ababuze ijuru, kubera iki yagira uruhare mu kurimbura isi biciye mu gutwika ikirere no gutwika isi muri rusange? Afite gahunda 3 zikomeye: kwiba, kwica no kurimbura. So agomba rero kwica isi ko yanga inyoko muntu. Yica abantu. No kuvuga ngo gahunda ihari
bahawe ijyanye n'ikinyejana cya 21 turimo nuko mu myaka 50 ibanza iki kinyejana nibura hapfa abantu miliyari 3. yego izo miliyari 3 kugira ngo zipfe ntabwo ari ibintu byoroheje byapfa kuba, no, ni ibintu bigomba kuba byarizweho kandi bikomeye bigomba gusohora. Kwica ni ikintu gikomeye cyane ko niyo mpamvu Satani yifuza ko abantu bapfa kandi bagapfa badakize. yego Hari ivugo kera bajyaga bavuga ngo nakara gapfa dakize, bumvaga yuko gukira ari ubutunzi. yego Twe tuvuga yuko ari ugukizwa, yego kuko iyo umuntu akize aba akize umujinya w'Imana. Gukira umujinya w'Imana ni ugukizwa. nibyo Kandi Satani ibyo ntabishaka. nibyo Kandi mu kuzana ibibazo nk'ibi abantu barushaho kuba babi no gukora ibibi no kwirengera bakora ibibi n'abantu gushayisha bakora ibizima. Pasiteri, mwagarutse kuri Illuminati cyangwa se imbaraga z'umwijima zikorera kuri iyi si. Mwanavuze yuko umuryango wa Illuminati watangiye cyane kwigaragaza ku itariki ya mbere zo kwa gatanu mu 1776 kandi niko bigaragara ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Ese Pasiteri, muhuza mute uyu murongo uboneka mu byahishuwe ku bice 13 umurongo wa 18, muhuza mute n'icyo Bibiliya yita Antikristo? Sinzi niba mwawudusomera. Uri mu byahishuwe ibice 13 umurongo wa 18. Ahari nk'ubwenge buri bufite ubwenge abari umubare w'iyo nyamaswa uko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Pasiteri, uwo mubare mwawuhuza mute n'ibyo tubona ubu ngubu? Reka tuba dusubira inyuma gatoya. Yego. Umuntu amaze kwigomeka ku Mana yiremeye ibicocero. Yego. Ubwe atangira kugira porogaramu yo kwikiza kugira ngo ashobore kubabeho, ashobore kuba umuntu ushobora kuba yakwirema akirwanaho. Satani rero mu kuza iyo myaka yose kugeza na n'ubu nicyo arwana nacyo, kugira ngo aturememo kuba self sufficient and self dependent. Yego. Kuko twebwe ubwacu self worshiping, twebwe ubwacu turiramya, turi Imana, dufite ubushobozi bwo kuba twakora ibi, twashyiraho ibyo dushaka, twakwishyiraho umurongo wadukiza, twakwishyiraho amategeko n'amabwiriza tutitaye ku Mana. Yego. Kuko nabiro byo dukora by'uburinganire n'ibiki byose ntabwo tujya twumva bibera mu isi n'iyindi mishinga dukora, we don't put in account what God says. Iby'Imana turabyigira waringa, twafata nk'ibintu byataye igihe bitatureba. Yego. Ahubwo twe tukicira inzira. Ari nayo mpamvu ntaho tugera, ntaho tuva, ntaho tugera. Hanyuma rero niyo mpamvu uyu mubare 666 bivuze iki? No kuzura k'ubwenge bwa muntu no gukora kwe. Niyo mubare w'inyamaswa. Inyamaswa ni iki? The political system, political, economic and social system itegeka isi. Okay. Iyo ngiyo rero ifite icyitwa umuhanuzi w'ibinyoma. Yego. Uwo muhanuzi w'ibinyoma niwe mwuka uyobya, utagaragara ariko w'umwuka ukorera batumvira, atashaka kumva ukuri. Kandi uwo nguwo mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ibyo bikora inyamaswa ya kane itegeka isi. Yego. Inyamaswa ya kane rero yitiriwe ubwami bwa Roma, itegetse isi imyaka 2000. Ni namwo Satani akorera mu kurwanya Kristo. Yego. Ari nayo yitwa Antikristo. Ari namwo Antikristo azagaragara akaza kugira ngo abantu bavuge ko Kristo yaje bakamwakira nk'umukiza uje kubatabara akaga kari mu isi. Hanyuma rero ubwo nicyo gihe cyo kigana. Uwo nguwo Antikristo ni uwo nguwo, kandi agaragazwa n'iki? Cya mbere afite izina rye. Izina rye ni Antikristo. Icya kabiri afite ikimenyetso cye. Yego. Ni umwuka uyobya, wanga ukuri. Yego. Kandi urwanya Imana. Icya gatatu afite umubare ugaragaza izina rye. Uwo mubare se ni uwuhe? Yego. Ubwenge bwa muntu. Kuzura ko umuntu ni 666 mu byo akora byose. Yego. Kuko atigeze agera ku rwego rw'Imana. Urwego rw'Imana ni 7.
we urwego rwa satani ni 9 niwo mubare umugaragaza inyoko muntu ni 6 yego ubwenge bwa muntu no kwibwira kwe no gutekereza kwe n'imbaraga ze byose bihurira mu bare 6 yego bityo niho tumurebera tukavuga ati ibi bintu bijyanye na muntu kuko niho Bibiliya tubwira ngo ufite ubwenge aba ari umubare yego 6 what are we looking at niki tureba ubu ngubu tureba duhanze amaso ni umuntu kwikiza bazi Imana yo mwijuru dutabaye kandi Imana dushaka kwikuraho twarayimuye yego bavuga yuko tekereza ibintu by'Imana byo nukuganya tugomba twe kwishaka mu bisubizo yego kugushaka mu bisubizo rero ikindi cyose twakibona mu bisubizo tuzarwara dutsinde tuzatsinda corona tuzatsinda intambara tuzatsinda ibiki that's self reliance and self worshiping yego Pasiteri ngarutse kuri gahunda y'imikorere y'isi cyangwa se ya politiki iriho ku isi hari gahunda bashyiraho bagenderaho na za leta zikayikurikiza mu gushyiraho imihigo n'intego bazageraho bimwe bita sustainable development goals mu ndimi z'amahanga muri izi goals zigera muri 15 gutyo ubu ni 17 murakoze cyane yego ntabwo dusangamo goal cyangwa se intego iyo ari yo yose iganisha abantu kuri Kristo mu mihigo irimo nta hantu hari yuko abantu bagomba kuyoboka imyemerere ya gikristo cyangwa ngo babwire Kristo cyangwa ngo babishyire no muri iyo mvugo y'amadini nubwo hari amadini bagaruka bakayakoreramo ariko nta hantu agaragara mu ntego bashishikariza abantu kugira ngo bamenye Kristo ahari ubu Kristo hari icyo bwaba bumaze niba isi yicara ikabona yuko mu byo bakeneye hatarimo Kristo ntacyo bamaze kubarimbuka ariko kubajya mu ijuru mu Kristo burahari kankwe nk'ingero yego mbere yuko tujya muri 17 sustainable development program of the United Nations twari dufite icyo bita 8 United Nations Millennium Goals. Okay, yego izo development goals harimo ibintu nari nazifashe mu mutwe nuko ubu ngubu ngera zibagiye ya mbere harimo education for all yego harimo education of kurwa no kuvuga ngo uburezi kuri bose yego poverty kurwanya ubukene bukabije yego kurwanya bita ngo infant mortality kurwanya impfu z'abana kurwanya abagore bapfira muri leba kurwanya inzara yego kurwanya gushyiraho uburinganire yego kandi uburinganire n'uburyo bwo guteza imbere ibitsina byombi yego ikindi cyariho hari ibyo bita partnership ibihugu kongera gusubira mu bukoroni ariko mu ibanga ibihugu byinshi gushaka igihugu cya rutura ngo byegamaho kugira ngo kibahake ariko bakabita ngo ni partnership in development yego ariko there is no development for you wese ura developing wowe uri umugaragu ugomba gusigara uri umugaragu forever inzara bazayirwanya bate bakuriye diseases yego barwanyaga ngo indwara kandi indwara barimo barazirema ubwo se warwanya ute kandi icyo urema none se inzara intambara ubukene wabukuraho ute kandi ushoza intambara ugusha ubukungu bw'ibihugu ugasanga igihugu cyari gifite imibereho urayigushije yego ugasanga products ibyo bashora hanze barashaka kubitwarira umuntu cyangwa ibeyi mukayikubita hasi yego how are you fighting poverty kandi mukora ibyo nyine washoboretse kuzana ibyo by'uburinganire uzana chaos abantu basumba barwana bakicana muri byo tubona so nabari aba babirimo ntibabizi yego bamwe babirimo ko babihemberwa abandi babirimo kuko babeshwe yuko ari yo nzira ariko abantu bahawe ubwenge bw'Imana tubona yuko ari 6 gusa yego ntacyo bimaze n'ubwenge bwa muntu kandi baramuganisha habi ko itandukanyije n'ubwenge nyakuri yego ariyo Mana mugarutse kuri icyo kibazo none pastor mwari muvuze yuko Kristo ivuga butumwa ubu Kristo bufite icyo bumaze ariko ntacyo bumaze kubarimbuka hanyuma mubihuje nuko nyine batabishyira muri gahunda y'ibiyobora isi kandi isi hari Bibiliya za mbere wasangaga zanditseho ijambo ryiza cyane ngo abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana ariko se koko ko bigaragara ahubwo ko abiki gihe batarikeneye pasteri
bararikeneye nuko batabizi uretse ngubu umuntu icyo akeneye aba atakizi icyo akeneye cyamukiza n'urugero yego ushobora kuba urwaye indwara umuntu avuga ati ukeneye umubirizi ngo unywe ko urwaye malariya ukeneye ntuwufite ariko niwe ukeneye ariko you don't know no kubera nuko utabizi nicyo kibazo cy'ufite it's blatant ignorance yego mu bujiji bukanditse cyane bwo kutamenya icyo umuntu akeneye yego umuntu akeneye Imana kuko twebwe twagize amahirwe gifite imyaka nishimira Imana imyaka afite bigeze ku experience ubuzima bwiza koko ku isi abantu bo mu buryo buri simple kandi bakabaho bakabaho rwose twabaga mu mashyamba kera turagira inka yize kubona jewe ndyamye mu nzu n'umwana impyisi iraza ntabwo twakigaga mu nzu harimo ihene igashaka kuyitwambura je nkayireba nkitwikira ku maso kuko nabwo nagize ubwoba kandi nshaka kujya kwihagarika yego abagabo babaga bari hanze mu bikumba je ndyamye hagati y'abagore ko ari umwana abagore bakagona cyane bituma impyisi basikayane ntiyaza urebe kuba yantwaye cyangwa atwaye n'iyo hene impyisi itinya kugona ubona ko abantu benshi ikanyigira iki kareba abantu bagona ikagira iki biratangaje cyane nanjye nkikumbura ikanyumva ariko ihene nayo igapfuna aho ngaho hari ryari pasiteri hari muri 61 mu Rwanda 62 hari hakiri impyisi ziza mu bantu tubana nazo aho ngaho kandi tumeze neza tutibaza ngo ejo bizamera bite yego ntibaza ngo ejo bizaryishi ngo ikirere cyahindutse imvura yabuze nta nubwo twanaryaga njye nari afite imyaka 10 twaga amata gusa yego ubu tukarya n'ikiremve ahubwo gende by'ibyo bintu ntabwo bizagaruka abantu bakarara babyina nijoro bukacya abantu baraho bari mu munezero ntangere yego kandi ubwo batafite amashanyarazi wumve ntibagiraga ni radio ntibagiraga na telefone none ubu gutura muri ibi bintu udondanga bukavaho bukiye nibyo ukavaho karwara depression ko ntabwo ushobora kubona ikintu cyose cyagufasha kugira ngo uzagire amahoro kandi yego Pasiteri ati ushobora kugira ikibazo hari icyo ukeneye ariko utazi yuko ugikeneye mu by'ukuri. Pasiteri, tugana ku musozo, iyi si ya none murayibona yerekeza hehe nko mu myaka nka 50 iri imbere, mu gihe Imana yabitinze kuza gushyiraho iherezo ku kiremwa muntu, mubona isi iri kwerekeza hehe? No, isi ntabwo isi ifite igihe kiri imbere kiraho, uko umwaka utaha ni n'umwaka w'abadayimoni guhura bagakora evaluation. Icyo bamaze kugeraho nicyo na program dufitiye imbere. Ubwo rero nta gihe dufite. Ntabwo nahura ngo ni imyaka ingahe. Nabo uyu mwaka mu kwezi kwa 7 ubushyuhe buzabaho, nta wizebaho kuva isi yaremwa. Yego. Ndetse baratugira inama yo kuzatugira n'amazi, amazi yo tunywa. Pasiteri, ibyo by'abadayimoni byagaragajwe n'ubushakashatsi cyangwa n'ubuhanuzi? No, ntabwo byagaragajwe n'ubushakashatsi. Yego. Byagaragajwe n'ihishurirwa. Yego. Hari abantu baba mu isi ariko bafite ubumenyi bwihariye. Yego. Dusangira amagambo bakatubwira bigiye kuba, nibyo. Ibindi tukanabibona through intuition. Imana ikaba yabiguhishura. Nibyo. Ukabona ukabugenda nkuko ajya kuvukumva ikintu kiraje ukibaza ku kintu. Yego. Baje gusaba ugasanga icyo kintu ni ikintu kidasanzwe kino kigiye kubaho ku isi. Ibyo turabigira. Yego. Ariko hari n'abandi bantu cyo bita alternative theory. Yego. Bavuga ibintu tukabikurikira tukabihuza n'ubuhanuzi bwa Bibiliya, tugasanga ari ibintu by'ibitangaza biriho ku isi. Mwari mu kivuga twebwe ntacyo tugihakana. Yego. Kuko science na technology dukurikira twebwe ibyo bita ngo research, kuko science abantu barayemera. Yabaye kigirwa mana. Niyo mpamvu abantu bemera ngo umuntu ntabwo yaremwe. Umuntu yarevuru. Usanga abantu bakemera nkaho ari ukuri. Yego. That is because they have their faith, kwizera kwabo. Bagushize muri science. Yego. Ariko ntabwo bashobora kwemera icyo Imana yavuze. Kandi kiri muri Bibiliya. Kandi kigaragara kigenda gisohora ku bantu kuko Imana bagenda bayitera umugongo. Yego. Noneho gerageza kubabwira ngo come back, mugaruke tureba aha ngaha. No hari ukuri burya. Ugasanga ahubwo abantu bakumva urashaka kugenda nibiriho kuko bamaze gucirwaho iteka. Nibyo. So rero gihe cyo nababwira namwe nicyo mugende mugitekereza mu buzima bwanyu no kubaho kwanyu. Yuko isi ya none yari kiganiro njya numva baba isi ya none ku radio. Isi ya none, so what do they discuss? Basi bibabwira iki? Baravuga ibiri mu bitabo by'aba professors kandi byanditswe n'abantu. Iriya ni human program.
usanga umuntu ibyo yikoreye mu mutwe has no word of God, ntafite ijambo ry'Imana n'umwuka wayo, muri bake nta bumenyi afite. Yego. Kandi icyo yabwira abantu cyazabakiza apart from telling stories, kuvuga gusa amagambo, guca mbese kuvuga events byabaye ko ariko nta solution igisubizo kibibazo. Yego. Urabona ibibera mu mahanga, intambara y'Ukraine, intambara yo mu biyaga bigari, intambara yo mu burasirazuba bwo hagati, nta munyabwenge uhari wavuga ngo iyo ntambara yarangira ite. Yego. Ibi bya corona ubu wabivuga ute ngo byaje bite, kuki byaje, ese ubu byararangiye, ese ubu byatugeje tuzahava dute. Yego. Urubyiruko muriga, you are looking for jobs, nta kazi. Imibereho irakomeye, aho duhinga dugenda umuhinzi, nta mbuto za Kinyarwanda tukigira, ugenda ushyire mu murima zere, nubwo washyiramo ntabwo zakwera. Yego. Ugomba gufata izi ntuburano nazo kazihongera iki ifumbire, kandi nayo itava mu mase, iva mu nganda. Do you know how we are controlled? So ubu turi mu buzima ahubwo n'ibyo basinziriye, birababaje cyane, bakaye bareba yuko nta buzima dufite. Umunsi umwe tuzavuga ngo no, ifumbire nta yivuye hanze, nta n'imbuto zihari, tuzabaho dute? Nibyo turi kugenda tugarukaho Pastor. Ibyo bibazo byose bihangayikishije ahazaza ha muntu, mu gihe umuntu yaba akiriho igihe kinini, nk'uko mubivuze yuko no mwaka utahari ibindi bibazo biteganijwe, nubwo tutazi ibizava mu mwanzuro w'inama y'abadayimoni, ariko kandi n'ubundi hishurirwa rizabigaragaza umuntu azasobanukirwa. Pastor, niki mwabwira abantu bafata Bibiliya, mu kanya mwari mukomoje yuko hari abavuga yuko umuntu yiyevaluwe cyangwa se yavuye mu bindi bintu akagenda ahinduka akarinda b'umuntu, yaturutse ku nyamaswa, bamwe bavuga ku nkuge n'ibindi bitandukanye. Pastor, niki mwabwira abantu bafite imyizerere yuko Bibiliya ari igitabo cyanditswe n'abantu kugira ngo kizashyire isi ku murongo, isi ya none n'iyahazaza, batemera yuko ari ubuhanuzi bwahumetswe n'Imana? Abantu icyo twababwira, iyo twavugaga ubwenge bwa muntu, iriya evolution cyangwa evolutionary theory yazanywe n'uwitwa Charles Darwin. Ariko abantu bayifashe nk'aho ari ukuri. Yego. Bakabyiga kandi bakanabyigisha, bakanabyemera. Umuntu wigisha ibyo bintu kandi abyemera afite bumenyi iki? The guy is really empty. Nta kintu cyo afite ashobora kuba yafashisha abandi bantu, ahubwo ari mwarabayobye. Noneho tukavuga ngo abantu bahunga ibyo bintu byazanywe n'abantu, barebe ikintu. Ye ntangazwa Bibiliya y'ingige ndayigisha, ngera amateraniro buri cyumweru kugira ngo twige dusobanukirwe neza. Dufite umushinga cyangwa dufite twahise nka societe yitwa Bible Training for Social Transformation and Salvation of the Soul. Kuvuga ngo wenda ibyo bya social transformation byo dushyiraho gusa, ariko harimo n'akandi kajambo kitwa Salvation of the Soul, kugira ngo ubugingo burokoke. Yego. Ariko twiyandikisha nka social transformation gusa, kuko social transformation ushobora kuzengeramo na bya bindi. Iyo umuntu abaye transformed socially ashobora guhinduka, ariko yabanje guhinduka imbere mu bugingo. Yego. So rero tubyigisha tuganije kugira ngo abantu bamenye ukuri kwa Bibiliya, bamenye agakiza k'Imana nyayo. Noneho Imana ikabakiza, bafata umwanya batekereza. Imana yandikiye Bibiliya ngiye ureba yandikiye imyaka 1500. Yego. Muri iyo myaka yose Imana yagendaga ituma abahanuzi mu isi. Ubwoko bwa Isirayeli cyo gihe bari bavuze Imana, ariko ubu ngubu iyo gahunda yabaye y'abantu bose bari ku isi. Yego. Abantu ngo bamenye neza icyago kibica. Icyago kibica ni iki? No kwimura Imana, no gutandukana n'Imana. Yego. Iyi gahunda ihari niyo kwimura Imana. Niyo mpamvu reba inzego zitegeka isi, ugiye nko muri ruri n'urugero UN, ntabwo bashobora kwicara ngo bahamagare bati mbere ko tuganira reka twambaza Imana. Yewe na bya bintu bajyaga bakora wenda ngo abantu basenge mu madini anyuranye, abasilamu basenge, najyaga mbibona hambere, naho bigiye hari simbizi, ntabwo hinyamo muri functions za leta. Yego. Niyo bagihamagara abantu buri dini uri hagarariye avuge amasengesho. Si uracyabibona? Sinzi uko bihari. Ntabyo nkibona cyane. I don't think these things exist anymore. Ariko
ahandi barabikoraga babeshya ariko ubu mwese nkaho bitagihari. Okay, katurebe muri Loni noneho ese birahaba? Ntabwo bihaba ko ntabwo muri Loni ni isoko yo kurimbuka kw'abantu, ni isoko yo kuvuga ngo twebwe turi abantu tugomba kwiga uburyo isi twayiha amahoro, tukayikiza, tukayivana mu byago, noneho kandi directly behind the lines rero bakora ibyo bituma isi irimbuka. Tubona umwanya twazavuga byinshi ariko ndumva tutakora. Pasiteri, turimo turasoza, n'ubuhe butumwa mwagenera, reka mbaze mu buryo butandukanye kuko akenshi bimenyerewe yuko ubutumwa bwinshi bugenerwa urubyiruko, abakiri bato, kuko bafite ubwoba bw'ahazaza. Ariko Pasiteri, reka duhe ubutumwa n'abantu muri mu rungano kuko nibo bashakashatsi, nibo tureberaho, nibo twigiraho. N'ubuhe butumwa mwagenera abakuze ndetse n'abantu b'urungano aribo bari gushyiraho aya mabwiriza turimo turagenderaho twe tukiri bato? Urakoze kuba umbajije ikibazo ko abantu benshi ntibajye bakibaza batyo. Ubundi ubutumwa bugeneye icyo bita intellectual elite. Yego. Abantu bavuga yuko barize muri rusange, not ngo nabashakashatsi, ariko those ones who claim to know, bari in the know, bafite ngo bafite icyo bazi. Yego. Bafite ubumenyi. Yego. Nuko bakoresha ubumenyi bwabo batekereza ku cy'ukuri cyazana Imana. Kimwe muri byo ni ugushaka uburyo mu bumenyi bafite bakongera no kumenya Imana. Yego. At least as an alternative knowledge. Yavuze se ko tweze byinshi, dufite ama doctora, masters, whatever. Ariko se iriya kote y'Imana yo katayo tuyirungurukemo tuyikoremo ubushakashatsi. Turebe igisubizo cyayo. Yego. Beko kuvuga ngo ni ibintu by'abantu nk'abo abapastoro n'abandi. No, those people you are trusting your life with ntabwo ari bo. Yego. Pastor se yatumiwe nande, yatoranyijwe nande. Ashobora kuba yarihamagaye, ashobora kuba nta tutandukaniye nawe, ariko nitubishyiramo twebwe imbaraga tugahuza, tugashaka nabo ngabo bakiriminga ko bafite muri ubwo bumenyi, tugahura nabo, we can build something. Pasiteri, reka tubashimire, tuganiriye neza cyane. Dusoza, hari ibiganiro byinshi cyane mujya mutambutsa birimo ubutumwa bwinshi. Ese hari umuntu udukurikiye ushaka kuzajya by'umwihariko akurikirana ibiganiro bimeze nk'ibi by'akagaruka, yabasanga hehe, ni gute yabibonamo? Mwabwira abadukurikiye kugira ngo nawe niba udukurikiye wibaza ngo uyu muntu ibiganiro nk'ibi bikomeza nabibona gute, nawe umenye ngo ahangaha mpageze nabasha kumenya icyo nahakura. Murakoze, ni ikibazo cyiza. Icya mbere tuboneka tugira amateraniro bita mu Nyakabanda ya Kimisagara ku bantu bari i Kigali. Yego. No ku bandi bashobora kuza kuko kuva nka Musanze muturuka umuntu aramutse afite ubushobozi, afite imodoka cyangwa afite amafaranga, yaza kare tugaterana. Terana saa 7 buri ku cyumweru kugera saa 10. Yego. Tukiga rero ibyo mbabwira byo kumenya Uwiteka Imana Nyiringabo. Hanyuma ariko bitagushobokeye tugira n'urubuga rwitwa Pastor Peter Musisiro Official. Yego. Ugiye muri Google, muri YouTube, wandikamo iryo zina ni channel. Yego. Uratubona. Yego. Twakunze kuba hari inyigisho nyinshi dushyiraho. Dufite inyigisho for example nk'iyitwa iby'isi n'ubuhanuzi, ukumenya ngo ibibera mu isi bihuriye n'ubuhanuzi bwa Bibiliya. Yego. Dufite ikiganiro cyitwa ubuyobe mpuzamadini, aho turebera amadini aho yagiye atakaza buri dini ukwaryo ko rigaragara yuko ryahushije intego. Yego. Dufite ikiganiro cyitwa isi gushije ishyano, tugenda tureba porogaramu cyane cyane ya 2021 cyo twita Agenda 21, kugira tugaragaze gahunda yashyizweho igamije kurimbura inyoko muntu no kwizanira ibibazo, kugira ngo tuyexpose abantu bayimenye. Dufite n'ikindi kiganiro cyitwa ubuhanuzi. Yego. Kugira ngo abantu menye icyo ubuhanuzi, Bibiliya niyo buhanuzi, bifasha abantu kwiga no kumenya. Twe rero nari amateraniro ubona tugira yitwa amateraniro rusange yo kumenya Uwiteka Nyiringabo. Yego. Ibyo rero byose turabifite, abantu bazajya babikurikira, bizabafasha kwiyabonesha kuri urwo rubuga rwacu. Yego. Pasiteri, nyemerera ngushimire cyane
mwakoze kuza kwifatanya natwe kuri MGN7. Rakoze Imana yo mujura umugisha. Reka tugushimire wowe ukomeje kudukurikirana. Aha ni kuri MGN7 mu kiganiro Siganuza Benge, aho twagarukaga cyane ku bumenyi bw'isi n'ikoranabuhanga. Mugira amahoro y'Imana. Ni nje Lucky Cyprien mwari kumwe mu kiganiro. Amen.